Claude, Ibyakozwe n'Intumwa cyangwa Ipasa, isura zibiri kwangiraho. Soma. Aha. Musure musome mu Magaratiya 5 no ku 22. Zakozwe n'Intumwa sura ya 2 duheraho, haravuga ngo umunsi wa Pentekote usohoye, bose bari bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima. Nuko umuriri ubatungura uvuye mu ijuru umeze nk'umuyaga uhuha cyane, ukwira inzu bari bicayemo. Haboneka indimi zigabanyije zisa n'umuriro, ururimi ruja ku muntu wese wo muri bo. Bose buzuzwa Umwuka Wera, batangira kuvuga izindi ndimi nk'uko Umwuka yabahaye kuzivuga. Amen. Amen. Amategeko arahari. Ongere musome muri Yohana 14 no ku ivensi 15. Yohana ubutumwa 14 no ku ivensi 15. Yohana 14 no ku 15 haravuga ngo nimunkunda muzitondera amategeko yanje, nanjye nzasaba Data nawe azabaha undi mufasha wo kubana namwe ibihe byose. Amen. Amen. Yesu ashimwe. Tunejejwe no kuba kuri uno munsi, umunsi wa Pentekoste, ibintu byahindutse. Yesu ashimwe. Kandi ntawe uzugenga umwuka, ntabwo turashima abangana gutya, ariko ni imirimo y'Umwuka Wera. Yesu ashimwe. Umuntu wese yari afite amashimwe mu mutima we, kandi uyu munsi nawe wifuje kera, ariko kubera imirimo y'Umwuka Wera niyo yateje abantu gushima imirimo yayo yakoze. Yesu ashimwe. Buri muntu wese afite amashimwe y'imirimo Imana yamukoreye kandi agakenera kwisoza. Na Bibiliya iravuga ngo guhiga ntuhigure birarutwa no kudahiga. Yesu ashimwe. Dusomye amajambo y'Umwuka Wera, amajambo Yesu yasezeranye intumwa ziwe igihe yari ku isi, abasezeranya uyu Mwuka Wera. Kandi Yesu yakoranye n'abigishwa, yakoze imirimo itangaje, abantu barakizwa, abakorera ibitangaza, abantu bava mu byaha, ariko abaheza n'isezerano ry'Umwuka Wera. Haleluya. Kandi Umwuka Wera waraje icyo gihe, ubu ngubu abana natwe. Ntabwo tumutegereza ngo uyu ni umunsi, iyi ni iminsi ya Pentekoste 50 ni ukwibukanya, ariko Umwuka ari muri twe. Haleluya. Umuririmbyi yaravuze ngo none asigaye abana natwe, ngo none wihe Imana yera, ngo yoze uwo mutima wawe. Yesu ashimwe. Umwuka ni umufasha udufasha mu bintu byose. Haleluya. Iyo umuntu ananiwe arafashwa, iyo umuntu yikoreye ibiremereye akenera ubufasha, iyo umuntu agenda mu rugenzi arushe akenera abamuruhura. Umwuka Wera ni umufasha ujana natwe. Haleluya. Aho tuja hose, mu byo dukora byose, uyu ni umwuka, ariko ufite imbuto ziwuranga, n'imbuto za kamere zifite ikiziranga. Turavuga akanya gatoya cyane ku mbuto z'umwuka. Yesu ashimwe. Umwuka abigishwa bahawe bari kurindira i Yerusalemu cyari ikimenyetso cy'indimi bavuze, bahawe indimi zitandukanye. Yesu ashimwe. Kandi ngo bari hamwe, barindiriye hamwe, barinze isezerano rya Yesu. Agize iminsi 40 irangiye, ku munsi wa 50 ugeze, bari barindiriye isezerano ry'Imana, bari hamwe bategereje. Hareruya! Cyari ikimenyetso cy'Umwuka Wera. Kandi ngo uwo mwuka ngo amanuke, ngo agera ku bantu bose bari aho ngaho barindiriye, ngo buri muntu akavuga ururimi, ngo kandi izo ndimi zari zimeze nk'umuriro. Hareruya! Ngo kandi aho i Yerusalemu ngo hari hatuye Abayuda ngo n'amoko atandukanye, ariko igitangaza cyabaye, bavuze indimi zumvikana. Yesu ashimwe. Ngo abantu baravuga ngo: "Se ko hatuye abantu b'abanyamahanga batandukanye, bafite indimi zitandukanye, ni kuko izi ndimi zihaye zumvikana?" Ngo abantu barumirwa. Hareruya! Petero ngo abasobanurira iby'izo ndimi icyo zavuze. Yesu ashimwe. Yesu yari yarabasezeranije kera, arababwira, yageze ababwira ibintu byose, ariko bari bakiri mu rujijo. Kandi bari baramwakiriye nk'umwami n'umukiza, ariko bari batarahabwa imbaraga zo kubasha kugira icyo bakora. Hareruya! Bari bafite ubwoba, ariko Yesu arababwira ngo icyiza kwari uko nagenda nkabasabira Data, akabaheza umufasha uzobana namwe ibihe byose, kandi akazabahesha imbaraga zo kubasha gukora imirimo. Hareruya! Kandi Yesu yakoze ibitangaza byinshi cyane, kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo uwo mwuka wari uhozeho. Bibiliya iravuga mu gitabo cya Yohana ku isura ya mbere, haravuga ngo: "Mbere na mbere hariho Jambo," ngo kandi uwo Jambo yahoranye n'Imana, ngo ibintu byose niwe wabiremye. Mu Itangiriro bakavuga ngo umwuka ngo yari ahari, ngo araririye amazi, isi itararemwa, umwuka wari uhari. Na Yesu nawe, Bibiliya iravuga ngo Yesu ni umwuka, ngo n'abamusenga bose ngo bamusengera mu kuri no mu mwuka. Hareruya! Ariko Yesu yashatse kugira ngo ikimenyetso cy'umwuka kigere ku ntumwa zose. Hareruya! Arababwira ngo ubwo umwuka azabazaho, muzaba abagabo bo kumpamya i Samariya n'i Yudaya kugeza ku mperuka y'isi. Hareruya! Bari bafite ubwoba, bari babonye urupfu rwa Yesu, bari barebye uko Yesu yapfuye. Ariko Yesu amaze kuzuza isezerano, bambaye imbaraga z'Umwuka Wera, baba abagabo bo kumuhamya. Hareruya! Bakwiza ubutumwa bwose. Abigisha bo kuri iki cyumweru cyashize baravuze ngo Yesu amaze kuzuka, ngo ubutumwa bwiza niho bwamamaye, ngo n'ubutwari bugera hose. Nubwo Abayuda bari ko bamubuza, ariko bamaze kwambikwa imbaraga, ngo bahabwa Umwuka Wera, ngo baramuhamya bose hose. Yesu ashimwe. Usomye mu gitabo cy'Abaheburayo 11 ku isura 11, haravuga ngo abo bose ngo bapfuye ngo batarahabwa ibyasezeranijwe, ngo babibonaga bikiri kure, ngo bakabyishimira, ngo bakamenya ko ari abasuhuke n'abimukira muri iyi si. Hareruya! Bari bambitswe imbaraga kandi bicishijwe impfu zitandukanye. Bamwe batewe amabuye, abandi baciwe ibihanga, abandi batawe ku ngugura z'amavuta ba Yohana. Hareruya! Abandi bambitswe impu z'ihene zinuka, ngo bakabacumurira imbwa. Ariko kuko bari buzuye imbaraga, barihanganye, ngo bapfuye bakizeye, batarahabwa ibyasezeranijwe. Hareruya! Ako ni akamaro k'umwuka. Yesu ashimwe. Hareruya, hareruya! Yesu aravuga ngo nimuhabwa umwuka, ngo muzaba abagabo bo kumpamya uko turi mu mahanga. Hareruya! Ko turahamya umwami Yesu. Bari kubatinya, bari buzuye ubwoba, bari bafite ibikomere, ariko umufasha niwe wabafashije bagira ibyiringiro. Yesu amaze kuzuka, abagabo babiri buzura agahinda, bahaye baganira izo mwama ugira neza. Yesu arabiyereka. Hareruya! Ariko bibuka isezerano ry'Imana, kuko yababwiye ngo umwana w'umuntu namara kugambanirwa n'abanyabyaha, ngo bazagende kureba i Galilaya, ngo bakiganira. Yesu arabiyereka. Igihe utekereza neza, umwuka wera azaza ukanezerwa. Hareruya! Ngo baranezerwa cyane. Yesu arababwira ngo se ibyo muvuga ni biki? Arababwira ngo, baramubwira ngo se wowe uri umushitsi, tuzi ibyabaye i Yodiya. Yesu umwami ugira neza wishwe n'abanyabyaha. Hareruya! Ngo bumva barakeye mu mitima. Iyo umwuka yamuritse, abantu baza banezerwa, abenshi bakarira, abandi bagaseka, abandi bakabyina, abandi hareruya, abandi bagashima, abandi bakiruka. Niko kamaro. Ngo barirutse barakwiragira hose. Yesu ashimwe. Nabo ngo barishimye bagubwa neza. Hareruya! Ngo baraguma barajana, ngo bagere ku murenge. Hareruya! Baramurarika ati se ntiwoza ngo tugende tujye kurara ngo aho bari bageze, ati tujye kurara na hariya. Yesu arabemerera ngo bashyike. Bagishika, Yesu arabiyereka, amaso yabo arahumuka. Hareruya! Yesu arabiyereka, arazana barasangira. Ubwo nibwo yazamuwe, arababwira ngo uko umurebye ngiye nibwo azagaruka. Yo baravuga ati kumbe wa wundi ni Yesu twari ko tuganira. Bahera ko bagenda i Yerusalemu. Yesu ashimwe. Hareruya! Bageze i Yerusalemu, bibuka amasezerano yageze ababwira yose. Ngo barageye bicaye, Yesu arabiyereka ngo yamaze rimwe ngo amahoro. Hareruya! Arongera aragaruka, ati abereka mu kiganza inkovu. Yesu ashimwe. Hareruya! Abigishwa baravuga ati twamubonye. Toma aravuga ati jewe sinamubonye. Yesu aramubwira ngo Toma we, rambura akaboko kawe ukora aha, wumve inkovu z'imisumari. Hareruya! Ubwo nibwo bahereye bamenya kuko Yesu yazamuwe. Yesu yari yarababwiye ibintu byose. Yagiye gupfa arabasezeranya, ababwira kuko umwana w'umuntu agiye gupfa, ababwiye kuko agiye kugenda, ariko ntazabasiga mwenyine, nzabasigira umufasha uzobana namwe. Yesu ashimwe. Aho ku 15 ku verse 14 yaravuze ngo nimunkunda mukitondera amategeko yanjye, nanjye nzagenda nsabe data azabaheza umufasha uzabana namwe ibihe byose. Hareruya! Mu bikomeye byose. Kandi yababwiye ibintu byinshi, ariko abona ibintu biri imbere. Arababwira ngo yababwiye ibintu byose. Yarababwiye ngo nibananga, ni ukubananze namwe bazabanga, bazabaca mu masinagogi, bazababeshyera bibi byinshi. Hareruya! Usomye mu gitabo cya Matayo ku isura ya 5 no ku verse 11, yaravuze ngo bazababeshyera bibi byinshi, ngo bazabatuka, ngo ariko nimwumve ibyo, ngo muzanezerwe, ngo kandi muzishime, Ngo kuko ingororano zanyu ari mu ijuru. Yesu ashimwe. Kuko abigishwa bari bamaze kwambikwa imbaraga z'Umwuka Wera, ibyo byose byabagezeho, nicyo gituma bihanganye kandi barabinesha. Bari bambaye imbaraga z'Umwuka Wera nubwo bari mu bibazo, baratotejwe, baraciwe mu masinagoge, ariko ibyo byose barihanganye kuko bambaye imbaraga z'Umwuka Wera. Aha mu gitabo cy'Abagaratiya hatubwiye neza cyane, 5 no ku verse 20, hatubwiye imbuto z'Umwuka. Yesu ashimwe. Iba nkuwongera uhasome, Claude. Aravuga ngo: "Ariko rero imbuto z'Umwuka ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ukwihangana, ni ukugira neza, ni ingeso nziza, ni ugukiranuka, ni ukugubwa neza, ni ukwirinda. Ibimeze bityo nta mategeko abihana." Haleluya! Timwumva ko birangije? Yaravuze ngo imbuto z'Umwuka. Haruguru yaho haravuga imbuto za kamere: ni umujinya, ni ubuhehesi, ni urwangano, ni ibitutsi. Izo ni zo mbuto za kamere. Ariko ngo imbuto z'Umwuka ngo ni urukundo, ni ibyishimo, ni amahoro, ni ubugwaneza, ni ukwihangana. Haleluya! Ngo kandi ngo abafite izo mbuto ngo nta mategeko kandi abihana. Haleluya! Yesu ashimwe cyane. Imbuto z'Umwuka: urukundo. Umuririmbyi yaravuze ngo urukundo ruza rugira neza, ngo rwihanganira byose, rwizigira n'abandi, ngo kandi nta kibi rukeka ku muntu wese, ngo rwemera no gufashanya, ngo kandi ntiruza rurakara, ngo kandi umuntu ubuze iyo mpano ngo ntacyo aba amaze. Aravuga ngo kwizera, ngo kwiringira, ngo ariko cyane cyane urukundo. Yesu ashimwe. Haleluya! Imbuto z'Umwuka: kugubwa neza, ibyishimo, kugira neza. Iyo umuntu nibuka hari abaririmbyi bazavuga ngo ineza ntihera, ineza iragaruka, ngo ineza ya Dawudi na Yonatani ngo yatubereye icyitegererezo. Haleluya! Muri uwo mwuka izo mbuto zirarangije. Yesu ashimwe. Ineza ntihera. Muri izo mbuto yavuze ngo ineza, ngo imbuto z'Umwuka ngo ni ukugira neza. Yonatani yagiriye Dawudi neza. Yesu ashimwe. Mwambwiye ngo mbwirize kandi amasaha yashyitse. Nababaje ngo se turekeraho? Kandi nimba turekeraho mukazompa uwundi mwanya. Haleluya! Ko ndagira ubwoba bwa muzehe, niwe urwaye umugongo naho abandi barakomeye, si byo se? Haleluya! Haleluya! Dufite byinshi tuvuga ku Mwuka Wera no ku Mana yacu, iby'Imana yadukoreye byonyine, ineza Yesu yatugiriye twabivuga. Kandi mwumvishe abantu bavuze agace gato, abandi basigaye batavuze. Ako ni akamaro k'umufasha. Haleluya! Uwo ari kuvuga wese ari kuvuga ngo narasenze, ngo mbwira Imana ngo uzangirire gutya, Imana irabikora. Ananirwa kwihangana barabivuga, turenze amasaha. Yesu ashimwe. Muri izo mbuto z'Umwuka mwumvishije kugira neza. Yonatani yagiriye Dawudi neza. Haleluya! Yaramukunze cyane kubera ibikorwa bya Dawudi. Izo ni imbuto z'Umwuka. Haleluya! Yamavuga ngo ndagukunda ngo ngurupfu, eh? Ngo nguko ikunda. Kandi Sawuli yaramurwanije, aramurwanya, aramurwanya, ariko kubera urukundo yamukunze, hareruya, akazaza kumubwira inama ya se, imigambi yose bacuze kurwanya Dawudi. Hareruya! Bamaze gupfa ku rugamba, ineza ntizihera. Bamaze gupfa ku rugamba, Dawudi amaze kunesha, aravuga ngo se ngo ntabasigaye mu muryango wa Yonatani ngo bwira mugirire neza, mu muryango wa Sawuli. Aravuga ngo hasigaye akana kamwe k'ibirenge, kagwaye ibirenge, kamugaye, kari kwa Mikayeli. Yesu ashimwe. Ineza ntihera, ineza iragaruka. Hareruya! Aramuhamagaza, ahamagaza abari abakozi ba Sawuli, abahungu ba Sawuli 15, arababwira ngo mugende mumuzane. Baragenda baramuzana. Ko turavuga hejuru y'iyo neza mu mbuto z'umwuka. Yesu ashimwe. Bamaze kuhamugeza, aramubwira ngo aba bazaza baguhingira, bazaza bagusarurira, ngo nawe uzaza wicarana nanjye ku meza ariho urira. Hareruya! Akana k'agapfubyi katari kagifite se na nyina, ariko ku neza ya Natani yagiriye Dawudi. Hareruya! Ngo Mishifati ngo abibonye, ngo yikubita hasi nk'upfuye, aravuga ngo ese kugira ngo ngirirwe iyi neza ingana gutya, ngo ngereranijwe n'intumbi ya kabwa. Ariko Dawudi aravuga ngo ni neza ya Yonatani. Hareruya! Ineza iragaruka. Yesu ashimwe. Kwihangana, umwanditsi yaravuze ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, ngo namara kwemererwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ritangirika. Hareruya! Kandi urasabwa nawe kwihangana mu byo uhura nabyo. Izo ni imbuto z'umwuka, kandi abambaye uwo mwuka nibo bazihangana bakazageza ku mperuka y'isi. Hareruya! Umwuka urakenewe n'umufasha. Niyo uri wenyine ntugusiga, iyo uri mu kazi, iyo uhaye ukora. Hareruya! Uza utekereza ukagubwa neza, ukumva ibyari bikubabaje byose bireyutse, umwuka ukagufasha, umwuka ugakemura ibibazo, umwuka ukabana nawe. Yesu ashimwe. Nza numva bavuga abamama bakavuga ngo nabafashe, mugira izina ryiza cyane. Hareruya! Umwuka ni umufasha, niko Yesu yavuze, aravuga ngo nzobohereza umufasha uzobana namwe mu bintu byose. Yesu ashimwe. Mu makuba, hareruya, mu magorwa, ko muhamurebana, umwuka azabana namwe, azabafasha mu bibazo byose, mu ndwara, mu bibazo, mu bupfubyi, mu ngorane, azabana namwe. Hareruya! Umuririmbyi aravuga ngo noneho nsigaye nzi Imana, niyo ndindira umunani wanjye, nzawubona umunsi umwe ubwo Yesu azagaruka. Hareruya! Umwuka ni umurinzi, kandi azadufasha mu bikomeye, kandi niwe uzotujyana mu ijuru. Yesu ashimwe. Na Yesu yarawukoresheje kandi ari umwana w'Imana. Igihe umwuka wari umaze kumuzaho, amaze kubatizwa na Yohana, umwuka ngo umujyana mu butayu. Usomye muri Luka ku isura ya 4, ku ivesi ya 4, ngo umwuka umukura kuri Yorodani umujyana mu butayu, ajya kugeragezwa n'umwanzi. Satani amusangayo. Tubwire ngo ubwo ufite umwuka wera ngo ntuzageragezwa, ariko rero umufasha arahari. Hareruya! Hareruya! Satani amugerageresha inzara yari arimo. Umenya yuko ikigeragezo urimo aricyo Satani yaza gusangamo, ariko umwuka wera ni umufasha n'umurinzi. Hareruya! Ngo aramwegera. Yesu yari asonje, yari yasenze iminsi 40 n'amajoro 40. Satani aramubwira ngo: "Se kuri umwana w'Imana, iyo uhinduye umutsima ibuye rikaba umutsima ukarya." Arongera aramubwira ngo: "Se iyo uhinduye inzoka ikaba urujanga?" Yesu aramubwira ngo: "Have, Satani," ngo ntabwo umwana, ngo biranditswe ngo ntabwo umwana w'umuntu atungwa n'umutsima. Hareruya. Arongera aramwegera kandi. Usomye iyo sura yose uyimanuka, urasanga ngo aramubwira ngo: "Pfukamira, ngo nguheze ubwami bwose bw'isi n'ibiri mu isi byose." Hareruya. Yesu icyatumye amunesha ni uko yari umwana w'Imana kandi yari yuzuye Umwuka Wera. Niwe wari wamujyanye mu butayu kugeragezwa n'umwanzi. Hareruya. Amushukashuka ibyo, aravuga ngo: "Ni jewe ufite imbaraga." Uwo bawubwira ngo uraba perezida hano, yo kwama apfukama akavuga ngo uraba nk'abariya bami bari hano, yo kwama apfukama ati: "Nzemera ubwa nyuma." Ariko Yesu yarahakanye. Yesu ashimwe cyane. Aramubwira ngo: "Ni jewe uzi utanga biriya byose," ngo numupfukamira nzoguheza buriya bwami bwose. Ariko Yesu aravuga ngo: "Biranditswe ngo upfukamira Imana imwe gusa." Hareruya. Niwuzura Umwuka Wera, uzobona ibisubizo mu bibazo uzohura nabyo. Niwuzura Umwuka Wera, nutekereza kuri iri jambo ry'Imana. Yesu ni umwuka, n'abamusengera mu mwuka bamusengera mu kuri no mu mwuka. Kandi Bibiliya ni Imana ubwayo, irimo ibisubizo, nimwe Umwuka aryamye ari muri mwe. Nuzoza ugira ikibazo, uze wegera Mwuka Wera, umubwire ngo: "Se Mwuka Wera we, ndagira gute? Ndabigenza gute?" Hareruya. Umwuka Wera Yesu azakuyobora kandi azakuneshereza. Hareruya. Urasabwe kugira ngo ugire Umwuka Wera muri ibi bibazo turimo, mu ngorane turimo, muri kino gihugu n'ibihe n'ibindi bizaza. Wiyegereze Umwuka kugira ngo akubere umufasha. Imana ituganze kuri iryo jambo.